N'impano yanjye kugira ngo ikomeze yaguke, izemo ibindi bintu byinshi, izemo lyrics nziza nyinshi, ibintu bikomeze bibe byiza kurushaho. Ya, ni iki cyagushimishije kuri product nk'iyi ngiyi? Ikintu cyanshimishije ni uburyo ki yatuvunnye. Ikindi Iki kintu cyaramvunnye, cyantwaye umwanya n'imbaraga. Yego. Irahenze mu buryo bw'amajwi, iranahenze mu buryo bw'amashusho. Rero nicyo navuga yamvunyemo. Kandi ikindi, ntabwo ari twe tugena ibihe. Iriya ndirimbo kuyishootinga nyine aba ari intambara. Twagiye dupanga gahunda, imvura ikabyica, igihe kikabyica. Rero iba yarajemo ibibazo byinshi cyane. Buriya iyo umuntu ahuye na experience nk'izo, hari ikintu bimusigira, nk'uko wari umaze kuvuga ngo inkono ihira igihe. Ariko buriya hari n'ibindi ubona muri industry yacu uyu munsi, urwego tumaze kugeraho. Ni iki wabonye kuri ibyo byose wagiye ubona, kuri ibyo byose wagiye unyuramo? Ni iki wabonye ku muziki wacu? Nta muntu wahagarika icyo wagiriwe, icyo waremewe. Nta muntu n'umwe wagihagarika. Icyo wavuze, ijambo ryakwanditsweho, ntawe warisiba. Nta muntu ufite ubushobozi bwo, nta muntu ufite iyo gomme yo gusiba iyo nyuguti n'imwe ku ikintu Imana yakuvuzeho. Yego. Ubona hari ikintu Imana yakuvuzeho abantu rimwe na rimwe turwana no gusiba? Icyo yamvuzeho ni uko icya mbere cyo ni uko yampaye impano yo kuririmba. Ikindi, nkisanga buriya nisanga akenshi ndi gutanga ubutumwa cyane mu bihangano byanjye. Rero niwo muhamagaro Imana iba yaranshyizemo kurenza ibindi bintu. Yego. Wenda mu kanya nitumara kureba indirimbo, wari wambwiye ko uraza kuri kumwe ni director. Yego, V8. V8. Uraza kumbwira, cyangwa reka ubimbwire nonaha, banza ubimbwire nonaha, araza kumbwira uburyo wenda gufata. Ni director umeze gute? Mwakoranye mu buhe buryo? Ni iki wishimiye mu mikoranire yawe nawe? V8 niwe muntu wa mbere niwe muntu wa mbere wankoreye video. Boni nawe bwa mbere nawe ubwo yarakoze video. Bimaze nk'imyaka 4 dukorana. Niwe director wanjye mu miziki yanjye yose. Usibye no kuba ari director, ni umujyanama wanjye mu bundi buryo bw'ubuzima bwa buri munsi. Ikindi, session zose za studio aba hari, ni n'umuntu wanjye. Nabyita nk'iki, ni umuhuzabikorwa wanjye. Mu mufatanyabikorwa. Umufatanyabikorwa. Mu mufatanyabikorwa. Yego. Rimwe na rimwe abantu tuba twaratangiranye ibintu, bamwe na bamwe ntabwo ari bo baba bakiri kumwe nabo. Ariko niba ari we wagukoreye video ya mbere, bivuze ngo hari icyo wenda avuze mu buzima bwawe ndetse no muri carrière yawe. Ni iki cyatumye wumva ngo Lucky, ndashaka kuzana na B8? Ikintu cyatumye mvuga ko nshaka kuzana nawe, ni umudirector wa danger.